harimo n'abajya bifuza ngo icyaduha tukabona nivamo tukamenya ko tubyara, ariko sinsabye ivamo, ahubwo nsabye ngo Imana ishyire urugi rukinguye imbere yawe, iguhereze urubyaro, iguhereze abahungu n'abakobwa, nawe uheke, nawe ugira buhamagara, ugira abaguhamagara ngo papa, ugira abaguhamagara ngo mama. Ibyo ni ibintu biryoha. Ninginze Imana ngo ushyire imbere yawe urugi rukinguye. Imana ishyire urugi imbere yawe rukinguye. Wa mubyeyi we, nawe ugira agaciro mu rugo rwawe, kuko urugi rukinze witwa nyiranuza, nta sheri iba mu rugo rwawe, kuko urugi rurakinze nyine, ntago akubona ngo akubonemo, ntago akubona ngo agire urukundo kugeza, kuko urugi rurakinze. Ariko ninginze Imana ngo igukingure urugi, wa mubyeyi unkurikiranye uri kumva ijambo ry'Imana, nawe winjire mu butabazi, nawe uhabwa agaciro. Imana itugirire neza. Iyo Imana yakinguye urugi, nawe ujya guhaha nk'abandi, ntabwo ujya guhaha ikimene, ntabwo ujya guhaha intoryi zatukuye, ntabwo ujya guhaha za nyanya zimwe abandi banze zamenetse. Hoya, iyo urugi rukinguye nawe urahaha, ugahaha inyanya ku kiro. Imana ishimwe bene data, dushimye Imana y'amahoro kubw'urukundo rwayo, kubw'ubuntu bwayo, kubw'ineza yayo itugiriye. Turayinezerewe muri kano kanya kubyo yakoze kandi ibyo ikomeje gukora, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Uyu munsi rero ngarutse kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Mbanje kubasuhuza bene data bari hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, hanze y'u Rwanda, ndabashuhuje. Imana y'amahoro ibane natwe. Haleluya. Tunezerewe Imana rero kubw'uburinzi bwayo, tunezere Imana kubw'urukundo rwayo dukunda. Aya masaha tuje kuganira ku ijambo ry'Imana, kuko yatwongereye uyu munsi ngo tubeho, kandi akaba ari umunsi wo kuvuga ineza y'Imana, ari umunsi wo guhimbaza Imana yacu, kuko iba yakoze ibikomeye byinshi, bitangaza bitarondoreka. Ibyo utabasha kumenya, ibyo nabasha kumenya, buri ibyo tumenya ni bikeya, kubera ibyo Imana iba yakoze aba ari byinshi. Hari ibyo Imana idufatira bitari byatugeraho, hari ibyo Imana itesha agaciro bikiri mu nzira, ikabiturinda, ikaturinda indwara zari zigiye kutuzaho, tukabona udusigisigi, kumva urababara umutwe, kumva urababara mu nda, ariko nyamara siko byari byaje, ahubwo bihe byaje bifite imbaraga, ariko Kristo abifatira mu nzira kuko ni umwami. Haleluya. Murembye yaravuze ngo amaboko yawe Imana ni maremare, amaboko y'Imana yacu ni maremare, nihabwe icyubahiro, kuko ari ibyo idufatira bitari byatugeraho. Ndayishimiye rero kuri uyu munsi, nyishimiye urukundo rwayo n'ubuntu bwayo, nyishimiye ineza yayo ingiriye, kugira ngo nze tuganire ku ijambo ryayo. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Nk'uko bisanzwe twibwirane, nidusenge Imana Chantal, ndi umudamu, mfite abana 3 n'umutware. Imana itugire neza, itoro n'abizerwa ba Yesu Kristo. Yesu akomeza aganze mu mitima yacu. Nshuje abizerwa Yesu Kristo bo muri hose, Imana ibahereza umugisha kandi ndabakunda. Yesu akomeza biteho, amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Tutaraganira ku ijambo ry'Imana, tubanze dusenge kugira ngo twiragize Imana. Imana turagushimiye, wera wa Isiraheli, byiringiro byacu, gakiza kacu, tugushimiye umunsi nk'uyu nguyu, umunsi w'igitangaza, umunsi watwongereye, umunsi nyakubahwa Imana Nyiringabo utazongera kugaruka mu buzima bwacu. Izina rya rihabwa icyubahiro ko habaye ukabamba ihema. Rero nyakubahwa Imana, tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe, ijambo ryawe ridukomeza muri uru rugendo. Ndakwinginze kugira ngo umanuke kubana natwe, ndakwinginze. Haleluya. Nestaya vonesanse, manuke kudushyigikira muri uyu mwanya. Uwiteka Imana Nyiringabo, Mwuka wera w'Imana uzuganze, Mwuka wera w'Imana uzutegeke ku buzima bwacu. Duciye bugufi, turakwinginze kugira ngo tuyobore Data wa twese uri mu ijuru. Nge ntacyo nabasha kubwira ubwoko bwawe, ariko nuhagarara mu buzima bwanjye ugahagarana nanjye, ndabasha kubwira ubwoko bwawe bwumve. Mwami Imana, ndakubera mikoro, urangura ubwoko bwawe bwumva ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe rigira ahantu ridukura, igihe n'andi hantu ridutereka. Ndagushimiye kuje kubana natwe, nuhabwe icyubahiro kuko uri Imana y'amahoro. Turagushimye ni mu izina ryawe Yesu, amen. Imana iduhana umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ni ijambo numva riri kuba mu mutima wanjye kandi rikagira icyo rimfasha, kandi nizeye ko nawe mwene data ugiye kuryumva riri bugire ikintu rigufasha, kuko ijambo ry'Imana niryo riduhembura. Turaganira ku byahishuwe
ni ibice bitatu umurongo waho wa 7. Iri jambo ry'Imana yavuze ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Filadelifiya uti uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi. Ahanga ndavuga ngo ufite urufunguzo rwa Shantari ari we njyewe, nawe urashyira mu izina ryawe ngo ufite urufunguzo rwa Dawidi. Imana nishimwe cyane. Ukinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe. Imana ishimwe. Ngo nuwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwawe, ufite urufunguzo rwanjye. Imana ishimwe cyane. Ngo yakinze nawe ubasha gukingura, niyakinguye nawe ubasha gukinga. Izina rye rihabwa icyubahiro. Umwami wacu nahimbazwe. Nshaka kuvuga kuri uyu wera kandi w'ukuri, nshaka kuvuga ku rufunguzo, kandi nshaka no kuvuga ku mirimo. Imana itugirire neza. Nkavuga no ku rugi. Haleluya. Uyu nuwera kandi w'ukuri, sanza ari ufite urufunguzo rw'ubuzima bwanjye, sanza ari ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Izina rye rihabwa icyubahiro. Aravuze ngo nuwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwanjye, ngo ukingura ntihagire ukinga, ngo yakinga ntihagire ukingura. Imana ihimbazwe. Aravuze ngo nzi imirimo yawe, ngo dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nawe ubasha kurukinga, ngo kuko ufite imbaraga nke ariko kwitondera ijambo ryanjye. Imana ishimwe. Niwihakane izina ryanjye. Haleluya. Ngo wera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwacu, iyo yakinguye nta murozi wakinga, iyo yakinguye nta munyeshyari wakinga. Imana ihimbazwe. Nezerewe Imana ko nsanze umuntu ufite urufunguzo rw'ubuzima bwanjye ari uwera kandi w'ukuri. Nezere Imana ko nasanze atari data wacu rufite cyangwa atari mama wacu rufite, ntago ari shangazi ufite urufunguzo rw'ubuzima bwanjye. Imana ishimwe. Haleluya. Ntago ari wa muturanyi wawe ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Nuwera kandi w'ukuri niwe ufite urufunguzo rwanjye. Uyu wera kandi w'ukuri rero, icyo nzi cyo muri byo yaravuze ngo mu ijuru imbere y'Imana afite umuntu umvugira. Aravuga ngo ni umukuru w'abatambyi, ngo kandi yitwa Rukundo. Imana ishimwe. Iri jambo ndisanisha n'uyu muririmbyi, ngo kandi yitwa Rukundo. Aravuga ngo ubwo mvugira ngo nta mwanzi wamunyirukanaho. Imana ishimwe. Rero shimye Imana y'amahoro ko uyu muntu uhora umvugira ari we ufite urufunguzo rw'ubuzima bwanjye, ari we ufite urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Wowe nkurikiranye turi kumva ijambo ry'Imana, turi gusangira ijambo ry'Imana muri kano kanya. Uyu nuwera kandi ntago ari umunyabinyoma, ngo nuw'ukuri, ntago ajya abeshya. Haleluya. Uyu ntago ajya abeshya, nuwera w'ukuri. Niwe ufite urufunguzo rw'akazi kawe, niwe ufite urufunguzo rw'urugo rwawe, niwe ufite urufunguzo rw'abana bawe, niwe ufite urufunguzo rwa bizinesi yawe. Imana ihabwe icyubahiro. Imana itugirire neza. Aravuze ngo yo yakinze nta muntu waza gukingura ahantu yakinze, ngo kandi niyo yakinguye nta muntu waza ngo ahakinge. Bivuze ngo Uwiteka Imana gukingurire ahantu hari hamaze igihe hakinze. Bivuze ngo Uwiteka Imana nyingurire ahantu hari hamaze igihe hakinze ku buzima bwanjye. Haleluya. Imana y'abera idukingurire. Mwababyeyi mwe Imana idukingurire, twinjire muri bizinesi. Imana idukingurire, twinjire natwe dukore, tugire icyo dukora, twinjire mu tuzi tuzima. Imana ishimwe cyane. Mwabagabo mwe Imana ibakingurire, kuko umaze igihe uri ahantu hakinze. Ariko nje kukwingingira Imana, nanjye ninginga Imana kugira ngo ikingure ahantu hari hamaze igihe hakinze. Imana ishimwe. Iyo umuntu ari ahantu hakinze imvura iragwa akanyagirwa kandi ari inyuma y'urugi, kuko harakinze. Ariko iyo hakinguye uratambuka ukugama. Bivuze ngo hari ahantu imvura imaze igihe kunyagira kuko hari hakinze. Hari ahantu umaze igihe wikirwa n'izuba utafite aho kurya ikinga kuko hari hakinze. Ariko ninginze Imana y'abera, ninginze Imana ishobora byose, ikingura urugi ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Imana nimara gukingura urugi ku buzima bwawe, nawe uraza kwinjira mu butabazi, nawe uraza kwinjira mu kazi nk'abandi, nawe uraza kwinjira mu rushako nk'abandi, nawe uraza kwinjira mu kubyara nk'abandi, kuko Imana iba yakinguye. Haleluya. Aravuze ngo nzi imirimo yawe
ngo dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nawe ubasha kurukinga. Imana itugirire neza. Ngo kuko Imana izi imirimo yawe, wa mubyeyi we, utekereza imirimo yawe nanjye nekereza imirimo yanjye, yayandi dukora ahiherereye abantu batatureba. Kuko Imana izi ukuntu ujya gusura abarwayi, kuko Imana izi ukuntu ufasha abababaye, kuko Imana izi ukuntu umuntu akomanga ukamukingurira, ukamuha karibu, ukamwicaza, ukamwakira neza. Kuko Imana izi imirimo yawe. Iravuze ngo dore ishyize imbere yawe urugi rukinguye. Nagira ngo nkubaze ngo imirimo yawe iyo uyitekereje usanga ishyitse, usanga Imana yagukingura urugi. Imirimo yawe iyo uyitekereje usanga hari ahantu yakwinjiza, kuko yavuze ngo kuko nzi imirimo yawe. Imana ihimbazwe. Ngo nicyo gitumye shyira imbere yawe urugi rukinguye, ngo kandi nta muntu ubasha kugaruka ngo arukinge, kuko ari Uwiteka Imana urukinguye. Iyo Imana ikinguye iba yakinguye, kandi niyo yakinze iba yakinze. Mwene nagira ngo nkubwire ngo Imana yakinze ibyo wakora byose, ayo wasenga yose, nubwo warara amajoro, nubwo wagenda ubutayu bungana iki, Imana yakinze. Nta muntu wabasha kugukingurira, nta muhanuzi wagukingurira, nta mushumba wagukingurira, ari Imana yakinze. Ariko yo yakinguye, nanone nta muntu wagaruka ngo akinge, yaba ari umurozi, yaba ari umunyeshyari, yaba ari umunyamagambo, ntagashobora gukinga. Haleluya. Kuko Imana iba yamaze gukingura. Imana itugirire neza. Imana igukingure hahandi wari umaze imyaka ubona hakinze, utabasha kuhagera nk'abandi. Bandi mwiganye bagize, bateye imbere, bageze mu tuzi bari gukora, ariko wowe uracyagenda n'ibirenge. Nayo gutegura agomba kuyasaba, kuko uri inyuma y'urugi rukinze. Ariko mwingingiye Imana, aho uri hose mwingingiye Imana, ishyira urugi rukinguye imbere yawe, nawe winjire mu kazi. Abandi mwashakiye rimwe, barabyaye, bafite abana, ariko wowe nta nubwo urabona nivamo. Harimo n'abajya bifuza ngo icyaduha tukabona nivamo, tukamenya ko tubyara. Ariko sinsabye ivamo, ahubwo sabye ngo Imana ishyire urugi rukinguye imbere yawe, iguhereza urubyaro, iguhereza abahungu n'abakobwa, nawe uheke, nawe ugira buhamagara, ugira baguhamagara ngo papa, ugira baguhamagara ngo mama. Ibyo ni ibintu biryoha. Ninginze Imana ngo ishyire imbere yawe urugi rukinguye. Imana ishyire urugi imbere yawe rukinguye. Wa mubyeyi we, nawe ugira agaciro mu rugo rwawe, kuko urugi rukinze witwa Nyiranuza, nta sheri iba mu rugo rwawe. Kuko urugi rurakinze nyine, ntago akubona ngo akubonemo, ntago akubona ngo agire urukunda kugeza, kuko urugi rurakinze. Ariko ninginze Imana ngo igukingure urugi, wa mubyeyi unkurikiranye uri kumva ijambo ry'Imana, nawe winjire mu butabazi, nawe uhabwa agaciro. Imana itugirire neza. Iyo Imana yakinguye urugi, nawe ujya guhaha nk'abandi. Ntabwo ujya guhaha ikimene, ntabwo ujya guhaha intoryi zatukuye, ntabwo ujya guhaha za nyanya zimwe abandi banze zamenetse. Hoya, iyo urugi rukinguye nawe urahaha, ugahaha inyanya ku kiro, ugahaha izo ntoryi ku kiro, rumwe rwiza rwa mbere. Ariko urugi rukinze, ujya guhaha wirukanka kugira ngo urebe kubona ikimene. Ariko ninginze Imana, nawe igukingurire, nawe winjire muri alimentation nk'abandi. Nawe ugura umugati wo muri alimentation, ujya kugura wa wundi wo mu ndobo baba bagize ku masahane, basubizamo hakanu uje akarya, hari umugati akongera agakora kuri wandi, akongera akawusubiza mu ndobo, ngo nawe bari ujya kugura. Hoya, Imana nishyira urugi rukinguye imbere yawe, nawe winjire muri alimentation nk'abandi, nawe ugura umukati mwiza nk'abandi. Imana itugirire neza. Haleluya. Imana ishyira urugi imbere yawe rukinguye, nawe ubone visa. Abandi baradepoje barazibona, ariko wowe wayoboye ukuntu byagenze, kandi ayo mahirwe wabonaga uyafite. Ariko kuko urugi rukinze ntabwo warenga iki gihugu. Iyo rukinze ntabwo byakunda, ntabwo wagera kuri airport, kuko urugi rurakinze. Ariko mwingingiye Imana ngo irukingure. Uyu munsi nawe urukingura, ubona ibyangombwa nawe bikujyana amahanga nk'abandi. Ugenda ugiye kwiga, ugenda ugiye mu kazi, ugenda utagiye mu bibi, kuko twamaze kumenya ko n'abagenda mu mahanga bagiye gukorera y'ibyaha. Hoya, aho sicyo ngutumye, ahubwo urugi rukinguka ugiye kwiga, urugi rukinguka ugiye mu kazi. Imana ishimwe. Haleluya. Urugi rukinguka ugiye gutembera, ntacyo bitwaye, utagiye gukora ibyaha. Ninginze Imana ngo ikingure urugi kugira ngo nawe winjire mu byiza, kuko izi imirimo yawe. Imana yibuka imirimo yawe.
uyu munsi twibutse Imana imirimo ijambo ryangwe ngo yemwe abibutse Uwiteka ngo nimukamuhwemere ngo kugeza ubwo azakomeza Yerusalemu ngo akahindura ishimwe mu isi. Bivuze ngo dukomeze twibutse Uwiteka ibyo yavuganye natwe, dukomeze twibutse Uwiteka amasezerano. Imana nishimwe, dusenga ubudasiba, dusenga ubudatuza, twibutse Uwiteka amasezerano. Nukuri Uwiteka natwe dushyira imbere yacu imbere y'urugi rukinguye kugira ngo tubashe kugira aho twinjira, kandi Imana iraza kubikora. Bene data nimuhumure, aho uri hose humura, tegereza Imana. Imana iraje kubikora kungo kuko ufite imbaraga nkeya ariko ukitondera ijambo ry'Imana, niwihakana izina ry'Imana. Yesu nashimwe, nubwo uri umunyembaraga nkeya ariko ntabwo wigeze wihakana ijambo ry'Imana, ntabwo wigeze uryihakana. Imana iguhereza umugisha kuko wageze mu bikomeye niwihakana ijambo ry'Imana, wageze aho uburayi niwihakana ijambo ry'Imana. Nubwo wari umunyantege nkeya ariko ntabwo wacogoye, ntabwo wasubiye inyuma. Imana itugirire neza, haleluya. Warakomeje uravuga ngo uko byagenda kose nubwo nari umunyembaraga ariko ntabwo ndi bwihakana ijambo ry'Imana. Imana iguhereza umugisha utarihakanye ijambo ry'Imana, kuko tubonye benshi bamaze kwihakana ijambo ry'Imana, benshi bamaze kwihakana Imana, barakora ibyaha ngo ubuntu busage. Ariko twebwe dukomeze dukomere ku Mana yacu, nitwihakana Imana yacu. Muri byavuze ngo no mu byago nzarimba ngo ndamahoro, ngubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Haravuga ngo nubwo ndiho, ngo nubwo napfa, ngo nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Uwiteka ahabwa icyubahiro, haleluya. Uwiteka himbazwe. Uyu muri byabivuze neza, haravuga ngo uko byagenda kose nge ndamahoro, haleluya. Uwiteka aradukunda nubwo bikomeye, nubwo tukabona ko bigoye, ariko Uwiteka aradukunda bene data. Nubwo turi guca mu bikomeye, najya ngo nkubwiye ngo komera wihangane, komera ushikame. Uwiteka aje kugukingurira urugi. Imana itugirire neza. Jambo ryambwe ngo nubwo yababaza umuntu ntabwo yamubabaza iteka. Byashoka ku Uwiteka ari we wari warakinze, ukajya gute bose ushaka akazi bikanga. Uwiteka yaba yarakinze, mbese ugashaka urubyaro gatinda kuboneka, ngo kuko nahandi Imana yarazibye inda y'ibzara, ariko igihe kigeza izibura inda ye nawe arangije arabyara. Imana ishimwe cyane. Hari igihe Uwiteka yaba ari wazibye iyo nda yawe, ariko najya ngo nkubwire ngo humura, haje gushyira urugi rukinguye imbere yawe, haleluya. Haje gushyira urugi rukinguye imbere yawe nawe ubyare. Ndashoka Uwiteka ari we wakinze, ariyo mpamvu wize abandi bakarangiza we kwiga bikanga, ugacikiriza amashuri. Byashoka Uwiteka ageze agashyira urugi rukinze imbere yawe, ngo ariko niyo yakinguye nawe ukinga. Najya ngo nkubwire ngo aje gukingura. Mwene data humura, komera ku mwami wawe. Nubwo uri umunyembaraga nke, niwihakana izina rye, hoya niwihakana izina ry'Uwiteka. Uwiteka araza kukugirira neza. Niwihakana izina ry'Uwiteka, Uwiteka araza kugutabara. Imana itugirire neza, kandi Imana iganze mu mitima yacu, haleluya. Dore ashyize urugi rukinguye imbere yawe, nje kukubwira kuri uru rugi rwari rwarakinzwe, ariko Imana yabera uyu munsi iributse. Yibutsa ubwoko bwayo, yibutsa abana bayo bari kubabazwa, yibutsa abana bari guca mu bigeragezo. Uwiteka aributse, aje gushyira urugi rukinguye imbere yanyu. Reka nkubwire, abakomanze bikanga, kuko Uwiteka ashyize imbere yawe urugi rukinguye, nibo bagiye kuza kugushaka. Ahubwo reka nkubwire, iyo Uwiteka yahageze amateka arahinduka. Iyo Uwiteka yahageze ibintu bijya byisobanura. Reka nkubwire ngo ibintu bigiye kwisobanura, kuko Imana ishobora byose, haleluya. Imana yacu ishobora byose. Muri byavuze ngo ushobora byose Mana we, reka nongere ngutambire. Ushobora byose Mana we, reka nongere ngutambire, haleluya. Imana yacu ishobora byose. Uyu we yarabonye hari iby'Imana ikoze, arangira avuga ngo Mana noneho menye ko ushobora byose. Aravuga ngo reka nongere ngutambire, aravuga ngo reka nongere ngucinyire akadiho. Imana nishimwe cyane, kuko yari amaze kubona ko Imana ishobora na bya bindi byari byaranze, kandi Imana irabishoboye. Nagira ngo ibyo ngibyo ubona ko byanze, ibyo ngibyo ubona ko bikomeye ku buzima bwawe,
najya ngo mbwire ngo bigiye kwemera. Imana itugirire neza. Najya ngo nkubwire ngo umusozi wabonaga ko wigiza karajya imbere yawe, nayo ngo ugiye kuriduka. Igihe kimwe ngo umugabo Zerubabeli ngo umusozi waraje uramwitambika, ngo umaze kumwitambika ngo Zerubabeli neyigira imbere, ngo Zerubabeli ntanyeganyege, ngo ariko Imana irururuka. Haleluya. Ngo irazivugana n'umusozi wari imbere ya Zerubabeli. Haleluya. Imana ivugane n'umusozi uri imbere yawe. Imana ivugane n'urugi rwari ruri imbere yawe kubera umaze igihe rukinze. Imana ivugane n'urwo rugi mwene data. Haleluya. Imana ivugane n'urugi rumaze igihe rukinze. Ngo Imana irazivugana n'umusozi, ngavuga ngo wa musozi munini we. Uyu musozi wari munini, wari munini. Ngo yabaza ngo wa musozi munini we, wowe wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli? Haleluya. Ngo mu kanya gato ngo urahinduka ikibaya. Ngo urangije umusozi ngo uhita uhinduka ikibaya. Ngo maze guhinduka ikibaya ngo Zerubabeli awugenda hejuru. Imana idutabare. Nagira ngo nkubwire ngo uwo musozi wari imbere yawe w'ubushomeri, Imana igiye kuwuhindura ikibaya. Uwo musozi w'uburwayi wari imbere yawe, Imana igiye kuwuhindura ikibaya. Yesu nadutabare. Hari ibintu Imana igiye guhindura ikibaya, nurangiza ubigende hejuru. Haleluya. Ndumva mfashijwe bundi bushya kandi. Hari ibintu Imana igiye guhindura ikibaya mama. Papa, hari ibintu Imana igiye guhindura ikibaya. Wa mukobwa, hari ibintu Imana igiye guhindura ikibaya. Wa musore, hari ibintu Imana igiye guhindura ikibaya. Nurangiza ubigende hejuru. Imana itugirire neza. Hari umusozi Imana igiye kuzihindura ikibaya, kuko yaje gukingura urugi rwari rukinze, kandi nawe ubasha kurukinga. Barakinze, bene wanyu barakinze, inshuti zarakinze. Humura, Yesu aje gushyira urugi rukinguye imbere yawe. Oya, baraguteranyije, barakinga aho wari ugiye kwibonera akazi, bagutanyije ku nshuti mwagendanaga. Hoya, humura, Uwiteka aje gukingura, azana inshuti nshya, kandi azana inshuti z'umumaro zitumva amabwire. Imana itugirire neza. Abo bakinze bihorere, bari abantu Uwiteka washyize imbere yawe urugi rukinguye, kandi urugi nta muntu ubasha kurukinga. Imana itugirire neza. Nubwo turi abanyembaraga nkeya, ariko twabashije kwitondera ijambo ry'Imana, twabashije kutihakana izina ry'Imana yacu. Biragatsindwa nshuti yanjye, ntuzigere wihakana izina ry'Imana warayimenye. Ngo ni ipura y'umunsi umwe, ntuzihakana izina ry'Imana. Ngo ni umwambaro, ntuzihakana izina ry'Imana. Ngo nuko hari icyo baguhaye. Hoya, komera ku Mana yawe, ntuzigere wihakana izina ry'Uwiteka Imana. Imana izakugirira neza, Imana izagutabara. Ngo kuko ufite imbaraga nkeya ariko kwitondera ijambo ry'Imana. Ngo dore ngo bamwe mu isinagogi ya Satani ngo biyita Abayuda nyamara atari bo, ngo ahubwo ari abanyabinyoma. Ngo nzabahata bikubita imbere y'ibirenge byawe, bamenye yuko nagukunze. Imana ishimwe. Haleluya. Hari abantu biyisaba Abayuda nyamara atari bo, biyita Abakristo nyamara atari bo, biyita abahanuzi atari bo, biyita abavugabutumwa atari bo. Imana ituganze. Ngo ari abanyabinyoma, abo nabo mu isinagogi ya Satani. Imana itutabare. Haleluya. Ngo Imana igiye kubahata baze bikubita imbere y'ibirenge byawe, bamenye ko Uwiteka Imana yagukunze. Buri ntago abantu bazi ko Imana igukunda kuko bakubona ku musozi kuko w'igisuzuguriro. Ntago abantu bazi ko Imana igukunda kuko umaze igihe kirekire usenga utarabona ubutabazi, nyine uri inyuma y'urugi rukinze. Ntago abantu babizi, ntago bazi ko Imana yagukunze mama, kuko uri inyuma y'urugi rukinze. Baravuga ngo yuba usenga Imana iba yaragutabaye, yuba usenga ntago uri mu bukode, yuba usenga ntago abana barabirukanye mu ishuri. Baravuga ngo yuba usenga ntago ugeze imyaka utarashaka wa mukobwa we. Baravuga ngo yuba usenga ntago barakwirukanye mu kazi. Baravuga ngo yuba usenga ntago ugenda ubundaguza. Ariko igihe byemera ikaba ikinzeho urugi kugira ngo ibanze inakugerageza, irebe kwizera kwawe, irebe kwihangana kwawe. Imana ishimwe. Rero najya ngo bagiye kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe. Ba bandi bahagaze ku musozi bakakuvuga, ba bandi bagutangiye amatangazo utabatumye. Tugira abantu badutangira amatangazo tutabatumye, tugira abantu batwamamaza tutabahaye ikiguzi. Gusa umuntu akiyemeza kumva yiyangaje kukwamamaza,
akakuvuga, akakumanuka, akakuzamuka, akagutambika, mbese akakuvuga ukusa, akakuvuga uko uryama mutaryamana. Tugira abantu bavuga bakamenya n'uburyo uryama kandi n'icyumba cyawe atakizi, kuko bihaye akazi nyine, bariyangaje. Abo nabo mu isinagogi ya Satani, biyita Abayuda, biyita abarokore, biyita abakristo, nyamara atari bo. Ngo ariko abo ngabo Imana igiye kubahata, baze bikubita imbere y'ibirenge byawe, bamenye ko Imana yagukunze, kuko ishyize urugi rukinguye imbere yabo, kuko ikimaze gukingura. Nabo bagiye kugaruka bazaba ngo burya koko turabimenye ko wasenze Imana. Abandi bazagavuga ngo nyamara burya twaragusengeye. Imana ibahereza umugisha. Mbene nkabo ngenda bakunda mu buzima bundi abantu batabayeho ntabwo byaba ari sawa. Imana igibaha umugisha mbene nkabo ngabo barame, kugira ngo baze bongeye bahindure n'amagambo. Ngo igihe kimwe ngo inshira yavuye mu muriro iruma Pawulo ku kiganza, ngo bene igihugu barangije bavuga ngo ntabwo iri bumukundire kubaho idacurwa kibera. Ngo ariko babonye mu kanya gatakunkumuye ngo kiguye mu muriro, ngo barahindura bavuga ngo burya koko ni Imana. Rero dukunda abantu bavuga amagambo mbere nyuma bakagaruka guhindura. Imana itugirire neza. Bene abo bajye baba mu buzima bwawe ni beza, kuko nibo bongera gutanga amakuru bundi bushya. Abo nibo rero bagiye kumenya ko Uwiteka Imana yagukunze. Imana ishimwe cyane, kuko Imana igiye kubahata baze kwita imbere y'ibirenge byawe, bamenye ko Uwiteka Imana yagukunze. Imana itugire neza. Nanje kukubwira ngo Uwiteka Imana ishyira urugi rukinguye imbere yawe, kuko ari umaze igihe uri ahantu hakinze. Mwingingi y'Imana y'amahoro ngo igukingure winjire mu butabazi. Ikindi Data wa twese akwambika imbaraga, ntuzigere wihakana izina rye ngo nuko waburaye, ntuzihakana izina rye ngo nuko bagusohoye mu nzu, ntuzihakana izina rye ngo nuko byagenze gutya runaka. Ukomere ku mwami wawe, umwami azakugirira neza. Rero Imana iduhana umugisha kubw'ijambo ryayo, kandi Imana ikomeze dushyigikire. Imbaraga z'Imana zikomeze zibe mu buzima bwacu. Imana ikomeze tuyoboze umwuka wayo wera. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana yari imaye ngo tuganireho kuri uyu munsi. Reka mbasabire imbaraga z'Imana kugira ngo Uwiteka Imana akomeze atugirire neza. Hari umurimbyi navuzeho, umurimbyi ni 120, igitero cyaho cya mbere cyavuga ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu umvugira. Aravuga ngo kandi ngo numukuru w'abatambyi, ngo ikindi yitwa Rukundo. Aravuga ngo mpamya ko izina ryanjye riri ku mutima we, ngo ubwo mvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Imana nihabwe icyubahiro. Wumve ko mu ijuru imbere y'Imana ufite ukuvugira, ubwo muri isi utabonye ukuvugira ngo agira ahantu akwinjiza, ariko mu ijuru imbere y'Imana ufite umuntu ukuvugira. Ikindi ni umukuru w'abatambyi yitwa Rukundo. Nta muntu uzigera mu kwirukanaho. Abantu bakwirukanye ku bandi, abantu bakwirukana mu miryango, ari ukuntu abantu bagufata bakakwirukana ku bandi ugasigara wowe uhagaze wenyine. Ariko icyo nshimira Imana nuko nta muntu uzatwirukana ku Mana yacu. Imana ihimbaze, kuko rero ije gushyira urugi rukinguye imbere yacu, nta n'umuntu uzabasha kwitwirukanaho. Bene Data nimuhumure kandi mukomere, Imana izatugirira neza. Muri njyavuze ngo azanyomora inguma. Yesu wanyitangiye azanyomora inguma. Imana ibomora inguma, ishyira urugi rukinguye imbere yanyu, kuko yemeye kubitangira. Imana iduhana umugisha. Reka mbasengera Imana muri iri jambo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye kuko uri uwera kandi w'ukuri. Ndagushimiye ko ushyize imbere yacu urugi rukinguye, kandi nta muntu uri washe gukingura urugi dukinguriye. Izina ryawe ni ryamamare, izina ryawe ni risingizwe, kuko ukinguriye ababyeyi, ukinguriye abagabo, ukinguriye abasore, ukinguriye abakobwa, ukinguriye abana. Izina ryawe rishyirwe hejuru, nyakubahwa Imana Nyiringabo. Turagushimiye kubw'urugi ushyize imbere yacu rukinguye, tukaba tugiye kwinjira mu butabazi bwacu. Nuhabwe icyubahiro mubyeyi mwiza, kandi ijambo ryatubwiye ngo uzi imirimo yacu Mwami. Reka utwambike imbaraga turusheho gukora imirimo myiza, kuko turabizi imirimo niyo izaduherekeza. Uwiteka Imana Nyiringabo, imirimo yawe nikomeze itubemo, imbaraga zawe zikomeze zitubemo, dukomeze dukora imirimo myiza, dukoreye bene Data imirimo myiza. Nyakubahwa Imana, ndakwinginze kugira ngo umuntu wese uzumvira ijambo ndetse n'uryumvisha uyu munsi rimugirire umumaro. Mwami wanjye ugaragaze ko wadukunze. Uwiteka Nyiringa, kuko arabazi kutadukunze, ari nabazi ko tutagukorera by'ukuri. Iyo babonye umuntu amaze igihe kugisuzugura bakamufataho ijambo, ariko ijambo ryatubwiye ngo udaye mwese sinagoge Satani bita Abayuda nyamara atari bo, ngo ugiye kubata bazi kwita imbere y'ibirenge byacu, bamenye ko wadukunze. Reka umenyekanishe ko wadukunze mubyeyi mwiza, umenyekanishe ko tubana nawe. Sengeye umuntu wese rero kugira ngo Mwami Imana Nyiringabo ku kibazo afite ugikemura, urwaye umukize, wari umushomeri umuhakazi,
munsi. Uwiteka Imana Nyiringabo, buri wese umugirire neza, abona ineza yawe, abona ukuboko kwawe kuko uri Imana y'amahoro. Natuye umugisha mu izina ryawe Yesu, amen. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu, amen.